ça y est, et jeter trois bananes. Ça y est, et jeter trois condamnés. C'est à rien, mais Vandalio Zema. Kandi duhaye ikaze Mireye ari we waje kutuganiriza ku bwiyunge mu Rwanda. Mireye, kaze neza. Murakoze Cecile. Nkuko mubivuze, nitwa Mireye Abewe, nkaba mfite abana babiri, nkaba mba mu mujyi wa Edmonton muri Canada. Murakoze. Mire, ushobora kudusangiza uko wumva ubwiyunge mu Rwanda? Ubwiyunge mu Rwanda uko mbumva nuko mbona ko buracyari kure ariko burashoboka. Gusa rero icyo mbona nuko ari ibintu bizaba ubu, nta nuko bizatangirwa n'abatukuriye, ahubwo mbona abantu mu myaka yacu ari twe twatangira kugira ibiganiro bitoroshye. Iyo mvuze mu myaka yacu, bavuga abantu bari hagati y'imyaka 30 na 40 bafite kumva aho twavuye n'aho tugeze ubu, bakareba ukuntu aho twagiye tuba hatandukanye, ibyo dupfa n'ibyo dupfana byose ari bimwe, ariko nanone ibyo dupfana bikaba biruta ibyo dupfa. Nkaba rero mbona ko ubwiyunge mwa nyabwo kugira ngo tuzabugereho tugomba kubanza tukaba abantu mbere ya byose. Mu kuba abantu ni ukubona umuntu nk'undi, ntabwo byanditse mu mabibure gusa, ahubwo n'ibindi byose tubamo buri munsi tubona ko ari cyo kintu cyonyine cyatugeza ku bumwe n'ubwiyunge nyabyo. None uhereye ku mateka yawe, ushobora kutubwira uburyo umuntu ashobora gutangira inzira y'ubwiyunge ahereye kwiyunga nawe ubwe, kwiyunga n'amateka ye? Amateka y'Abanyarwanda dukunda kuvuga ngo amateka yacu ntabwo ari amwe, nyamara namwe amateka yacu dusanga yaragiye aba mabi uhereye ku gihe cy'ubwami, ukagenda ukageza muri za 59, nyamara ntabwo bihindura ko twese turi bamwe. Iyo turebye ibyakoreshejwe, nta siyanse n'imwe idutandukanya, ariko ku yanjye mfata ikibazo, navuga ko nabayeho mu gihe cyo mu Rwanda kugeza mfite imyaka 12, ndi mu bwoko bw'Abatutsi. Data yari yaravuye hanze, bivuga ko atagize shanse zo kuvuga ngo yakwihutura nk'abandi Batutsi bari baragiye ubwo buntu. Twebwe twabayeho nk'Abatutsi, nabayeho mbona bibabaje kugira ngo ube uri muri ubwo bwoko bwo hasi. Nabayeho ndi umwana uhaguruka mu ishuri njyenyine nk'Umututsi, nkabona ukuntu bisa nk'aho icyo gihe byari igisebe, ariko nyamara nataha haganirizwa urukundo, haganirizwa ko atari igisebo, nkabwirwa isitwari nyayo itari yo nigishwaga mu ishuri, kandi ugasanga data asaba kujya mu ishuri kwiga gusa atarebye ibyo byose byabaga bingura. Aho amaze gupfira muri Jenoside nk'abandi bantu bose, nabaye kugira urwango, nagize urwango ngira ikintu kimeze nk'ubuheza nk'undi, ariko nta myaka 3-4 yashize natangiye kuzajya negerwa n'abantu, usabwa kujyana abantu kubarega ntabonye, kuko data yishwe n'abajandarme. Ahandi hantu nagiye sha habaga hari interahamwe nta rekonesa,
sinumva impamvu nsabwa kujya gushinja abantu kuko nari ndi mu barokotse bari aho nyamara ntabazi ngenda mbona utuntu tw'utubazo turi mu rwangano ruva ku moko nyamara atari ukuvuga ngo umuntu yagize icyo akorera. Icyo gihe nari nkiri umwana ntabwo nabyitagaho cyane, ahubwo aho naje kukigira imyaka 27 nageze 27 ans ari imyaka yambereye y'ubuhamya mu buzima, kuko kuri jenoside hari ahantu nigeze gufatirwaho imbunda. Nibuka isengesho nakoze atari ukuvuga ngo ndi umukristo, ahubwo yari isitwari ya nyuma naherukaga mama yari yarasomeye mu gitabo cya Bibiliya ambwira ko hari hageze aho gupfa, agahindukira iburyo bwe agasaba imyaka 15 yo kongera kubaho. Icyo gihe nyisaba avensetans nibwo nabyaye umwana wanjye wa mbere, hita noneho nanahinduka completely kuko numvise ko ya myaka 15 ishize. Nsanga aribwo nafashe decision igoye noneho nshaka kwirebaho bye ubwanjye, nsanga ibintu byose nari naribeshye muri njye bigomba guhinduka. Nakoze urugendo rwanjye njyenyine rwafashije kugera kuri ubwo bwiyunge nyako, nyamara mbanje kwiyunga nanjye ubwanjye. Aba narabikoze gute rero? Mu kwiyunga nanjye ubwanjye navuye ku kintu cyo kwibaza uwo ndi we, uko nsa, uko nteye. Nibuka ikintu cya mbere nibutse ngira murumuna wanjye ugira urwenya rwinshi yajyaga ambwira atari komere njya mbona ko ufite ikibazo utiyunze nacyo. Ese kubera iki? Ati kuki umuntu aguhamagaye nyiramazuru uza ukabitubwira nabaga mu ahantu bagita nyiramazuru bakanagira nyiramabuno? Arambwira ati ese kuki iyo baguhamagaye nyiramazuru ubabara cyane, baguhamagara nyiramabuno ntubabare? Ati kandi ari byo mbona ari ubumuga bwawe. Ati wari wabona umuntu wambara extra small hejuru na extra large hasi ukaba wumva uri comfortable nawe ukabigenderaho ngo wumva uri proud yabyo? Numvise ari ikintu kimpawuye, hita mbona ko ibintu byose umuntu azakubwira ntabwo ariko bizaba biri mu kuri kugeza aho bwawe byiyemeje. Hita ntangira gukora urugendo rwo kuvuga ngo ntabwo nzajya nitaba ibyo banyita cyangwa uko abandi babibona, ahubwo njyewe ubwanjye ibyo niyumvamo niko nzajya mbigenza. Niko rero natangiye kwiyunga nanjye ubwanjye, uko nsa, uko nteye, uko ngenda, ibyo mvuga, menya ko nta hantu na hamwe wavuga ngo ndabinonginga atari kuri njye ubwanjye na conscience yanjye. Ubwo rero nkaba nsaba abantu ngo mbere y'uko dutekereza kwiyunga n'abandi tuzabanze turebe twe ubwacu, ese twarabirangije kwiyunga natwe? Conscience yacu itubwira iki? Murakoze. Rero urakoze vraiment kudusangiza iyo nzira waciyemo. None kuri ubu ngubu mu Rwanda uko ubibona, ubona abatinyuka bakavuga amateka yabo badakurikije ubutegetsi ubyumva basa nk'aho babizira, babishyibagira babaha akato bakabatoteza, yewe hakagira n'abo bashobora gufunga cyangwa bakicwa. Nagira ngo nkubaze wowe ingaruka byakugezeho yuko wiyakiriye, donko wiyakiriye ukakira n'amateka yawe ukumva batagomba kukubwira amateka yawe ngo nayangaya nayangaya, byakugezeho ingaruka? Izo ngaruka watubwira muri makeya izo ari zo, watubwira n'uburyo bibayeho uyu munsi ndetse n'umuryango wawe? Ingaruka byangizeho abo mu Rwanda bo rwose nanabagira n'inama yo kujya basoma cyangwa bagakurikira, ariko ntihagire icyo babivugaho kuko iyo ndebye ingaruka byangizeho mbona ko tukiri mu nzira ndende. Ingaruka byangizeho ni uko nagize inshuti twakuranye, twabyinanye Kinyarwanda turi bato dufite nk'imyaka 4, wa bantu muba mwarakuranye abo bantu baransezeye. Nagize ibihe by'amarira ntashobora gusobanura. Nagiraga abantu, nagiraga amafamiliya nafashaga mu Rwanda, ariko abafite inshuti zari zarabaye muri Canada ziba mu Rwanda, nkabashyirira amafaranga kuri konti hano bakantangira mu Rwanda, aho ntangiye kuvuga barambwira bati ibyo bintu ntabwo twakomeza gukora kuko
tuba dusa nk'aho wasanga bariya bantu ari abufasha muri ayo mashyaka yawe kandi nta mashyaka kandi ibyo bintu byose byarambabaje kuko abo bari abantu twabanye banzi neza uwo ndi we bose batangira kuvaho umwe umwe byanyerekaga ko bisa kubera ko bagendaga batamviriyeho rimwe yari umwe umwe kandi bamwe batabaga kuri Facebook n'ahandi nerekana uko ubwo naje gukuramo mvuye njye mbyita ngo navuye kuba caterpillar mba butterfly mbaye butterfly ngize amababa nkutse basanga ntaho bamfatira basanga ntakiri muri cya kintu nari narashyizwemo nakwita ngo ni icy'abaresikapi nagiye ngira abantu banyohereza mesaje bamubwira ngo you are a shame to our community y'abaresikapi icyo kintu iyo ugisomye urabanza ukagira ngo kuko wabaye ashame ariko nyuma ukaza kugaruka kuri hahandi wiyubatse ukamenya ko conscience yawe ariyo yonyine izakugira ashame kandi nkasangayo irimo irambwira ngo direke kumwenga urakoze nagira ngo utugeze ku butumwa waha abanyarwanda muri iki gihe kuri ubwo bwiyunge intege mbere yuko dusoza urakoze cyane munyemerere ubutumwa bw'abanyarwanda usome nk'umuvugo ntabwo mbatsindira banyarwanda duhuje kandi dusangiye ubunyarwanda nimuze twishakemo ibiduhuza maze tubizirikane tugambiriye kubibonamo umuti w'ibyagombye kudutanya byose u Rwanda rwatubyaye rwifuza ko tureshya muri byose ari nako twuzuzanya mu byo turushanyaho ubushobozi ibyiza biduhuza ni byinshi nimuze twibuke ko umugongo waduhetse ari umwe ereka ingobyi yaduhetse ni imwe n'inkongoro yatureze twese ni imwe nta yindi ni kanyarwanda ibi ni byo byagombye gutuma ubumwe n'ubuvandimwe bwacu butubera inkingi abandi bahandi bakabona ko tubibarusha kuri guti igihe kitabarika mu mateka mabi yaturanze harimo n'ayaranze abatubanjirije ndavuga amwe yaducuje abacu akadusiga iheruheru mu bihe bitandukanye by'ubuzima bwacu nta butwari na buke mbona buboneka mu makuba n'ibyago buri wese yabayemo mu bihe bitandukanye by'ubuzima bwacu habayemo ubupfubyi ubuhunzi ntasize no kwiheba bivanze n'ubwoba byaranze imibereho yacu ereka imahanga ni imahanga niyo mpamvu hiswe ishyanga ntitugenda tugiye guhaha ibyo dukeneye twirinde icyadusubizayo tugiye kwa kuvugiro ndetse no kwangara imbere yacu nimuze tuhabyaze ibyiza byinshi iyaduhanze yaduteganyirije u Rwanda rwacu turuhindure isoko y'ubwiyunge ubutabera kubabarirana n'ubusabane hagati yacu bavandimwe ndetse tugire ukuri no kwiyakira kurangurira amaboko uwo tutahuje ukwemera n'imitekerereze ibyo byose bibe inkingi ya buri wese ibyabaye bibi byose bitubera amateka mabi twanyuzemo tutifuza tubyiyuhagire tubyita imyanda tutifuza ko twazongera kuyambara bahungu namwe bakobwa bagabo namwe bagore basaza namwe bakecuru ndetse namwe rubyiruko nimuze twese dushakane dusangane duhoberane tuvuge tuti harakabaho uyu munsi uhuje abavandimwe twe bene kanyarwanda twe bavandimwe twiyemeje kureba imbere tugashakisha ibyaduhuza kurusha ibyadutanya nibiba ngombwa tubyifuje aho imahanga duhashaka abageni batubyarira abana duharanire kwagura umuryango nyarwanda no kuhabona abavugizi b'umuryango nyarwanda bitatubashije no kuhashyingira bashiki bacu ngo binadufashe gusangiza isi yose ibyiza bikomoka iwacu ibidutanya tubigire inzigo ibiduhuza tubikusanye maze tubitakire isi yose dushimishwe no gushyingirana dutabarana no kuzuzanya mu byo tudahuje uru Rwanda rwacu ntiruterwa n'amahanga tugutabare twese kandi twirinde kwibonamo umwanzi ushingiye ku byo tudatekereza kimwe umwanzi azaba umunyamahanga abanyarwanda bose baba bavandimwe ereka twabyawe n'indi imwe ariyo kanyarwanda kubabarirana no gusaba imbabazi n'ubutabera bya bose bibe bimwe mu byo dusaba amahanga kuza kwigira iwacu i Rwanda twirinde kuraga abana bacu inzangano n'inzigo batigeze bagiramo uruhare rurema yaduhanze tuyipfukamire tuyisaba kuduha ingufu zituma turushaho guterwa ishema n'uko yatugize abanyarwanda twe bene kanyarwanda murakoze murakoze ari wowe
yo yari umusigo mwiza cyane urakoze uhamye kuduha uri kutwubuka ntushobora kubyumva urubaka buri muntu wese aho ari muri aya mateka y'abanyarwanda ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye kwiyakira no kuvuga uti yewe nshobora kubaho se no ma conscience nta kibazo abantu bashobora kubyanga ariko ni uko bimeze ubwo turagushimiye cyane kubera yuko ni ibintu abanyarwanda dukeneye cyane muri iyi minsi urakoze rero kadusazereza aha ngaha nshimiye kuba waje kuganira natwe ugafata igihe cyacu